Tuvugishe ukuri, 120,000 wayabura koko? Tuvugishe ukuri. Ntabwo nayabura, kubu birantunguye, ubu ni amafaranga mfite. Wari uzi ko mama ari we nsigaranye wenyine? Please, please. Ese wakora iki koko? Please, nihurumie, nihurumie, chérie. Iriya migambi numvise. None se ibyawe si ibyanjye? Mbese ku buryo ujya Niba kubyibona? Kampani, oya, niba iyi kampani ari iyawe, sibyo? Umugabo wawe ntimwasezeranye se? Twarasezeranye. Okay, niba mwarasezeranye, ntufiteho imigabane se? Kamuha akarifuti, tuba turagiye, aba aramunyeretse. Siko namukubise amaso nanjye ngatutubikana intutu mukuru icyuyi kandega, nkajya mbona kirashoboka, ukagira ngo naguye mu maso. Ari nawe. Uracyakabya. Oya, Man, ntabwo. uracyakabya vraiment. Uriya mugore wamureba. Sekibi, Sekibi we. Oya Theo, oya. Kubera iki? Oya, ibi rwose mbabarira, ibi ntabwo Kubera iki? Ntabwo ushyigikiye kuri ibi bintu. Kubera iki? Oya, ibi bintu, genda ubitekerezeho neza, ntabwo ngushyigikiye pe. Reka nkubwire. Ntabwo ngushyigikiye. Reka Oya. nkubwire. Oya. None ubwo uzanshyigikira mu biki? Uzanshyigikira mu biki? Oya, ibi ndako bitari ibi, sibyo? Kubera iki se? Kubera iki? Oya. Oya, twumvikane. Niba koko unkunda kandi ukaba unkunda urukundo nyarwo, kurikiza ibi bintu. Ndagukunda, ariko ntabwo ibi ngibi byatuma biba ko ngukunda rwose. Oya, ibi ntabwo nabishobora. Kubera iki? Njye kubera ko utabishobora? Njye ndagufasha. Iwe. Njye ndagufasha. Ibintu bitekerejeho neza, njye ndi kubona. Umva, ikirakuraya ni iki? Harimo map zose urakoresha. Iwe, ngo Hey, Dore. ngo iki? Reka dore neza. Eh? Dore nk'aha ngaha aha. Ibi birakunanira koko? Izi ni inzira zose ugomba gucamo, ibintu bikatworohera. Kandi ikindi, umva, iyi document ugomba kubika kure kure cyane, uranyumva? Ugomba kuyibika kure. Ndabiguhaye kugira ubisome, numara kubisoma Nabibonye, nabibonye, ariko Wabibonye se? Wabisomye? Ibi ako se waretse Ibintu ubwoba, waretse ibintu ubwoba. biragoye pe. Ni iki kigoye? Ni ukuri, Iki ibintu kigoye? biragoye. Sinzi niba bitekerejeho neza. Se. Ibi bintu njye nawe nidufatanye, ni ibiki bigoye birimo? Urabona bizakunda ibi bintu koko? Biza kubera iki se? Kubera iki? Aho, uzi ibi bintu igihe natangiye kubitekereza? Eh? Ikintu cyari cyaranindije ni ukumenya kwandika no guca amataburo, nibyo byari byaranindije. None byose narabimenye. None se reka nkwereke, uretse nkwereke n'ahantu. Oya, uretse nkwereke. Ubwo umugabo wanjye naramubwiye ati ko ngiye gusigara mwigisha, akazava muri misiyo asanga ibintu byose babimenye. None umaze kumenya mashini, ibintu byose urabikoze, ndebera ibintu wese ukora. Ako se waretse kunkora ko? Wakwitonze ko tuzaba tubikora wamba. Byari se tuzi tutabikoze ubu ngubu twazabikora yagarutse? Eh? Mbwira ikigoye, uvuge ati dore nanditse ibintu byinshi, umbwira ati iki nagishobora, iki sinagishobora, sibyo? Rimwe. Yego, ndabizi, ntabwo Nyine ukunda mbwira. gutegeka, ushaka Nyine kuyobora, uretse se, ariko iyi rimwe wagishobora cyangwa ntiwagishobora? Gusa ndabona bigoye pe, biragoye. Ni iki koko kigoye? Eh? Ibi byose nitubikora mu rukundo, sibyo? Eh? Tuzabigeraho. Ndayibika hehe? Do nabibonye. Yigumane, sibyo? Yigumane. Uzabisoma ryari? Uzabisoma ryari? Ko Baba bafite umwanya mutoya, nicyo kibazo. Byari. Si ubizi se ko abakire batabona umwanya? None se reka nkubwire, njye niba naraje, sibyo? Ubundi wowe ntabwo nakubwiye uko nageze hano. Wowe ntubizi? Ndabizi. Byose ntubizi ko nageze aha ngaha kubera wa mugore umugore w'impereta. Umugore wa boss. Kandi noneho ntabwo ari njye ukora raporo. Ninde se uyikora? Ni umugore we. Nase azajya zidukorera twese, azajya dukora raporo twese? Kubera iki se? Njye ni ukumutegeka nkamubwira Ko ati yabimubwira. urakora raporo z'abantu batatu. Noneho reka nkwereke, sibyo? Tubwire. Mwebwe Ibisabwa. ikintu ngenda kubabwira, sibyo? Ni muri muze man dukore muri ino kampani, turye umurezi, turye umurezi. None se umugore we twabimuhisha gute twe? Umugore we rero ibintu biroroshye. Njye nababwiye ati iyi kampani ni nk'aho ari iyanjye. Ubu yatangiye guhukira, man. Moto. Shaka umuntu uyiha, nawe ushake umuntu uha moto, muze dukore muri kampani. Ubu ngubu ngewe ubu ntangiye kumenya Word. Word isuzi icyo ari cyo? Wowe uzi Word? Ndayumva, ariko sindayikoresha. Ni umuntu uzi witwa Word, aho bakora muri kampani yanyu? Ariko wowe noneho uri inyuma y'abandi Wadi ni kabisa. iki? Uri ikiwerewere, uri injiji. Icyo njye nshaka kukubwira, Word ni porogaramu umuntu akoresha, sibyo, atanga yandika. Muri za kompiyuta. Muri mose mutahe man, mutahe, ntacyo mumaze, mutahe noneho. Wowe tubwire. Ariko nyine umva, kubera uyu nguyu utazi Duhamagare Word. ngo duhagarare. Ahubwo Oya, njyewe ndaza kubisangira. Nzabimenyera mu kazi. Ndaza kugusanga iwawe, sibyo? Ndagusanga iwawe, duhurire iwawe, sibyo? Duhurire iwawe. Ibi bintu nta nubwo ari ibyo kuvugira ku kazi, kuko muramutse munaje gukora aha ngaha, Ntawe. munaje Turi no kwiha rubanda ubu hagize munaje ukumva gukora aha ngaha, hari ikibazo. Nta nubwo wemerewe no kujya gukora isuku ku kigo cya maternelle. Nawe ntabwo wemerewe kujya gukoropa wowe na toilette yinuza. Muze tugende. Ariko njye nazajya Udushumi twanyu. Nazajya ngakora ku manywa, nijoro nkarara mu muhanda. Mva kandi, kare kare kare. Wowe Musinzira imbere ya computer. Reka reka reka, muze tugende mwana, muze tugende mbaherekeze mugende. Gusa gahunda niyo ngiyo, ndashaka umunsi, ndashaka Kabisa. umunsi. Mujye murekeye kuri moto. Chérie, kuri mu ma documents se? Byose ndimo gushaka. Okay, ahangaha havuye inshuti zanjye. Ziri hariya ku marembo. Rero chérie, nta mafaranga mfite rwose. Ushaka amafaranga umenye njye kubagurira akantu ntasiba. Inshuti zanjye ubu zizi ko nagafashe, zikagenda nta nakabyeri kamwe. Ntibagusanze mu kazi? Banze. Hari gahunda mwagiranye yo Nyine. gusohokana? Umva nkubwire, sibyo? Ziriya nshuti zanjye zizamfasha ibintu byinshi, urumva? Noneho urumva harimo harimo Ariko n'umuntu umwe. amafaranga uzi ko nyatoragura? Nyine umva. Kuki utarinjye ngo Wajya mbitegure? wumva ibi, kuko ubu ndakugoye kuko Urangoye cyane ahubwo. Byeri 6 zo. Uzi ko nayagendanye? Eh? Uzi ko nayagendanye amafaranga? Telefone se yohereza kuri telefone. Waramenyereye kweri mu telefone. Nabatsembye. Wagira wakumbabaza, ni kuzi ko ngukunda. Wambabariye chérie, wambabariye ko. None se amafaranga bagusanze mu kazi, sibyo? Nyine bansanze mu kazi, ariko reka mbageze hariya kuri Reka ndi mu botike. kazi, genda ubaherekeze, mbazane tujye tuvugana. Nyine Ntabwo nzi gahunda zawe. Utajya ukomeza ibintu. Noneho ubu byagenze gute koko? Kuma 10,000 byonyine nkabagurira akantu, kuko ayo ni amafaranga menshi. Ubu ndakugoye koko, ubu ndakugoye. Sibyo? Ko none se mfite we? Reba byeri ebyiri ebyiri koko. Umuntu ukora muri kampani ikomeye naba nsebye rwose. Ngiye kubikora kugira ngo atakunyuzamo ijisho, ariko Yego, ntuzongere, yego. sibyo? Ujye umbwira mbere Ntabwo y'igihe. nzongera pe. Ujye umbwira rwose, ibi ntabwo ari byo, sibyo? Urumva, kugira ngo rero umva se, Uyu usanga ntabifite. Umva se, kugira batacishamo ijisho bakabona ntinze cyane ko ndababwira ati ndaje, ntabwo bazi ko ngiye kugira ute kukwaka amafaranga. Genda. Reka ndajya, sibyo? Genda rero. Gira vuba nda. Sawa. Love you. Samana yewe. Nazubahereka. Twabonye ubonye, ahubwo wari uyibagiwe neza neza. Ese kuri kwihuta tutavuganye kuri cya kibazo? Harya ni ikihe? Ni ikihe? Cya kibazo kijyanye n'uko nakubaje niba byakunda ko wa musaza wanjye aza kuba mu rugo, cyangwa n'icyo kongerwa umushahara. Nta kintu wigeze ubisubiza. Ariko se wowe wararebye ubona kuza mu rugo ari ngombwa? Sinabonye ari ngombwa ku rundi ruhande, kuko afite ibintu byinshi. Urabona nk'umwana w'umusore afite ibintu byinshi byo gukora. Rero ari amafaranga kuba yashobora kwishyuramo ahantu aba no guteka biramugora. Nabonaga aje mu rugo aribyo byaba byiza kurushaho. Se umushahara, kumwongeza umushahara nabyo ni n'indi case. Umuntu aje ejo bundi, nta gihe kinini yari yamara, turashyiga neza imikorere ye. Ni ngombwa duhita twumwongeza umushahara kano kanya? Ariko nyine, ariko ubu ngubu asigaye abikora neza, asigaye agerageza. Asigaye agerageza. Mbese ubundi ni ukubikora mu buryo kumufasha nyine kugira ngo agire icyo yigezaho. Sinzi, turabyigaho. Ubona twamwongera nkangahe ukurikije Wenda ayo Ukurikije we mwiriranwa buri munsi mukorana, ukurikije uko umubona, ubona yakongerwa nkangahe? Ubundi tumwongeyeho nka 40 yaba ari ayo. Amafaranga se ari menshi? Okay, reka ngende, turaza kubivugana. Ikindi kandi, itegure nawe uzi hakiri kare, sibyo? Yego, sawa, turabivugana. Sawa, urakoze. Hello? Ego chérie. None se ninjire? Injira nta kibazo, mu kanya mvuye hanze, ndabona nta bantu bari hanze. Umva. Oui. None chérie, nizere ko wanzaniye wa mugati. Nta kintu uzanye? Sha, ntabyibagiwe, bamaze guha amafaranga tubigure. Mana yanjye, Njye niruka ntabwo. Turabigura hehe se ko uyu munsi ari umuganda? Gusa nsubireyo, reka nze, reka maze ngere aho ngaho kwanza. Hmm? Reka nze maze ngere aho ngaho, turabivugana. Sawa. Aho se chérie, wowe kuki utinya abantu cyane? Mbabarira, njyewe ko ndi umugore w'umugabo utegera wese, ndaryama. Ryama inyuma sha, nta mugore uryama imbere. Eee, nananiwe. None se umeze uti? Meze neza. Nizere ko unzaniye inkuru nziza. Umva, ahubwo se kuvuga wagira ngo urabizi. Nanzi twese ibyiza. Ya, ni uko wampamagaye ukaruka, ni uko wanyohereje message ukambwira ngo unzaniye inkuru nziza. Mba nanabyibagiwe. Muteze yombi rero. Ntaribagirwa ngo umbwire za nkuru zawe mbyibagirwe ntarayo. Mfite inkuru nziza, ariko tucyabishidikanyaho gato, ariko ko nayibonye, nabonye ari sawa. Gute se? Nyine umugabo wanjye nongeye mubwira kuri za gahunda, ndamuganiriza. Mva, uzi ko nabonye kuza kuba mu rugo ashobora kubyemera. Asha. Ni icyo gusa se, uzi ko numvise ashobora no kongeza umushahara. Ni iki wamukoreye cyatumye Ndi mu kazi kose. Ni iki wamukoreye cyatumye yemera, cyangwa se cyatumye asa n'ugiye kwemera? Ndi kukubwira ngo ndi mu kazi kose. Okay, urabiha amahirwe angahe? Oya, ni ukuri, umva, ariko ibibazo, ibintu mvuze ati reka mbikubwire gusa. Nyine muri iyi minsi umubare witwararike, kuko nabimubwiyeho, umva, nabonye ashobora kubyemera. Nyine urabiha kangahe ku ijana? Umugabo wanjye ndamuzi, nabonye nka kangahe sura, umva, urebye ni nka 90. 90 ku ijana? Ku ijana. Ubu nanjye ni ukuvuga ngo ngiye kwitwara neza. Tware neza. Umva, ahubwo ntabwo yasubona, nabonye agiye kubyemera kuza kuba mu rugo, ubundi kavuga nuza kuba mu rugo bizagenda. Ubu ngubu rero nanjye nisetinzemo ko nzaza. Oya. Nabyisetinzemo. Ubu icyo ngiye gukora ni ugutegereza nkareba ko agira ute, azabimbwira. Sibyo gusa, noneho dutangire dupange. Iwawe zitwara gute? Nyine nari kwa kundi nyine nk'umusaza wanjye, noneho ho ni ukubigendera kure, ntabaye nkanga muri ofisi yewe wifatiye ukuntu, sibyo? Sha, Bananirwa. sinzi niba bizankundira. Uzi impamvu? Birazangora kubona uryamye mu cyumba uri kumwe n'umugabo wawe. Deo, niba aribyo utangiye mbwira, mbikasaringe ngende mvuge ko. Ndebe izindi mpamvu mpimba we kuza mu rugo. Wa muhungu utazansenyera. Bizangora ni ukuri. Utazansenyera kandi n'ubundi mba mbona wanabirangije ubundi. Ariko se reka nkubaze, chérie, umbabarire umbwize ukuri, nkundira iki? Iki? Niba ari izo njoga zawe, nanjye ntabyo. Mbabarira umbwire. Hasi ubwo barabyemewe. Igama gutya kunega. Ubwo numva naniwe. Chérie, mbabarira umbwire, unkundira iki? Ndabizi ni ikibazo gikomeye, ariko mbwira. Uri mwiza, urumva? Oya, apana yo kuba ibyo ngibyo ni iki? Nta musore uba mwiza ubaho. Oya, mbwira, njyewe hari impamvu nyikubajije. Ngaho manza umbwire impamvu rero. Oya, mwebwira ati unkundira. Nese ubundi wowe nkundira iki? Uranyura ntureke nyikubaze, wowe nkundira Njyewe? iki? Ndi n'umugore w'umugabo noneho. Njyewe? Hey. Uzi impamvu ngukunda? Ni uko wampaye agaciro, sibyo? Ukemera ukankunda nari umumotari, en plus udafite moto, ufite urumoto rw'urujagi, urumva? Njyewe ni ukuvuga ngo icyo nkukundira ni uko wampaye agaciro, kandi uri na mwiza, by the way. Yeah, tu es belle. Tu es belle. Okay. Ni byiza pe, biranshimishije. Se ko nkuru kwibaza, habaye iki? Tujye muri kiriya cyumba. Ukora iki se mu cyumba? Tujye muri iki cyumba. Ukora iki? Ngwino namubwiraga. Ukora iki ariko, ukora iki? Waje. Umaze kuri ko wagiye usigaye ucibisha. Iki se? Ushaka kujya mu cyumba ukora iki? Ubu nkuye mu kazi. Njye ndumva bishaka. Uvuga ngo Iki? Ako siko niba abandi bakozi batwumvishije. Turafunga. Wakwihangana. Nkubaze ko ariko ubu umaze ko tumaze kubikora kabiri kose, hari umuntu Wese kuki umaze kubigira akamenyero? Okay, ibaze bazadufata muri ofisi nanone mu kazi. Sha, Nta mukozi wemerewe kwinjiramo hano. Umva se, umva, oya, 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 oya. Ngwino tujye turabeshya ko turi gukora ya noza ya router ya connection. Oya, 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 oya. Boss, Binjiranye. waba wabonye connection se? Iki? Connection wayibonye? Ese mwakoraga iki hano? Sekibi, sekibi we.